katwongere tubasuhuze kandi tubifurize ibihe byiza mwese mukomeje gukurikirana Grazia Africa mwaba muri hanze y'igihugu ndetse n'abari mu Rwanda reka dukomeze tubabwire ngo urukundo mukomeje kutwereka ni rwo rutuma tugenda tugaruka buri kanya tubagezaho byinshi biba bivugwa hano mu Rwanda ndetse na hanze yarwo aho tugiye gukomeza kugaruka kuri beef ikomeje gututumba hagati ya The Ben ndetse na Bruce Melodie kuri uyu mugoroba wo kwa gatandatu Bruce Melodie yongeye gusubiza The Ben mbere yuko ahaguruka yerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuri uyu mugoroba wo kwa gatandatu tariki ya 25 Ugushyingo 2023 nibwo umanzi Bruce Melodie yari ku kibuga mpuzamahanga cy'indege cya Kanombe aho yari agiye gufata rutemikirere imwerekeza muri Amerika mu bitaramo agiye kwakorera yavuze ko niba The Ben yaranze bato ubwo atari ngombwa ko we icyo areba ari ikintu kirimo inyungu mu minsi ishize The Ben nibwo yerekeje mu gihugu cya Canada mu gitaramo agiye kwakorera ariko mbere yuko agenda yavuze ko ibyo yumva bavuga bashaka bato hagati ye na Bruce Melodie atari byiza yagize ati ubundi hateguwe igitaramo abafana ba The Ben na Bruce Melodie tukabashimisha byaba byiza ijambo bato muryirinde kuko amateka y'igihugu cyacu yerekana ko ihangana ricamo abantu ibyiciro atari byiza bitewe n'amateka y'igihugu cyacu nta bato dukeneye umanzi Bruce Melodie nawe ubwo yaganiraga ni tangazamakuru yagize ati none se nyine niba atabishaka ubwo ibyo kwiza muri bato ubwo nyine ntabwo ari ngombwa abajijwe niba nawe yumva koko atari ngombwa cyangwa se harimo gutinya yagize ati njyewe ubundi nkorera umuziki amafaranga ibyo kuvuga ngo habayeho kurwana ngo gutinya ngo gutsindwa icyo nzi cyo nuko iyo iza kuba uko byari kugenda kose nari kuyikuramo amafaranga naho ubundi ibitarimo amafaranga mutware kure rwose Melodie avuga ko ubundi mbere kugira ngo yemere ibya bato yabyumvanye muyoboke Alex nyuma nawe agahita abyemera mu kiganiro yigeze gukorera ku muyoboro wa YouTube wa MI Irene yagize ati nigeze kumva mvuga ibya bato niba nayo muyishaka muzatuzane ubundi mukubite akanyafukunda ubundi mpite nimanukira Melodie aherutse gushyira hanze indirimbo afatanyije n'umunyabirwi muri muzika yisi shagi indirimbo yisi when she is around ariko kuri ubu iri guca ibintu hirya no hino ku isi binyuze mu ndirimbo uyu muhanzi agiye gutaramira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu bitaramo yisi I Heart Media Jingle Ball Melodie kandi yanavuze ko adashobora gutoroka ngo agume muri Amerika kubera ko nta hantu ashobora gukura abantu bamukunda nk'uko abanyarwanda bamukunda ndetse n'abanyarwanda kazi mwagiye mu mukunda urukundo mu mukunda rukaba rutatuma atoroka nk'uko The Ben ndetse na Melodie bigeze gutorokera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bakagumayo bakagaruka ashize igihe kinini cyane mu yandi makuru tubafitiye hano kuri La Grazia Africa nuko ari nisano na bwiza bahaye impanuro abana b'abakobwa aho babasuye mbere yuko igihe yuko finali ya Isango na muzika iba bagatanga ibihembo abahanzi ari nisano na bwiza binyuze mu ndirimbo zitandukanye batanze ibyishimo bikomeye mu banyeshuri ba Maranyundo Girls School basigira impanuro zifasha kwiyubaka no kwirinda ibishuko abahanzi bataramiye aba banyeshuri binyuze mu bitaramo bibanziriza itangwa ry'ibihembo bya Isango na Muzika Award 2023 bigiye gutangwa ku nshuro ya kane aba bahanzi bahuye n'abanyeshuri mu birori byabereye muri iki kigo ku wa gatandatu tariki ya 25 Ugushyingo 2023 Aline Sano wegukanye igihembo cy'umuhanzikazi wahize abandi mu Isango na Muzika Award 2020 impanuro yahaye abanyeshuri yabasabye gukoresha neza umwanya muto babona kuko hari igihe utazongera kugaruka mu buzima bwabo bavuye ku ntebe y'ishuri ati baho unezerwe n'ibindi bihe bito ufite hano cyangwa ibyo urimo none
aha kuko hari igihe uzabikumbura. Itegure imigisha yawe itazaza utaritegura. Ikindi kandi tegura neza intego zawe akakanya kuko none niwo munsi ufite. Ndabizi hano bababyutsa kare bamwe bakabyinuba, ariko hari igihe uzabikumbura. Ryoherwa nabyo ukibifite kuko nibyo bibategurira ejo heza. Uyu muhanzikazi yabwiye abakobwa bashaka kujya mu muziki kutabihubukira bakazabanza kwiga no gutegura neza igenamigambi izabafasha kubigendamo neza. Aho yagize ati, kubona dushagawe cyane gutyo ntabwo ari uko turi beza. Bishashagirana byose si zahabu, kubibamo bigusaba kugira gahunda kuko kubamo kuko habamo ibishuko byinshi. Bimwe muri byo harimo nko kubona abahungu n'abagabo bagutereta ari benshi ukagira umwanya wo kumenya ukwifuriza icyiza. Ikindi kintu kigora abantu benshi nk'abahanzi ni ukubona amafaranga menshi ugahita uyagara ukajya mu nzoga nyinshi cyangwa se kugura amavuta ahenze uhindura buri kanya nk'ahejo hatazabaho. Ari nisano yakanguriye aba bakobwa kwirinda virusi itera sida abinyujije mu ndirimbo yise Maria iri kuri album ye ya mbere yise Rumuri. Ni indirimbo inyikirizo yayo igira iti, Maria tegereza uzabikora ukuze humura, Maria tegereza wikwiyandarika humura, uko bishuha ni nako bitwika. Bwiza yegukanye igihembo cy'umuhanzi mushya witwaye neza mu Isango na Muzika Award 2022 mbere yuko ataramira abo banyeshuri yabanje kubaganirira. Abasubiza ibibazo byose bamwibazaho, uyu muhanzikazi yabwiye abo banyeshuri ko bagifite amahirwe kuba bakibona abaganira ababagira inama, abasaba kubyaza umusaruro inama bagirwa bakiri ku ntebe y'ishuri. Yagize ati, inama nabagira nk'abari umuntu abanjye, hanze hari ibishuko byinshi kandi bihora byiyongera. Mwebwe mugira umugisha wo guhura n'abantu babahugura. Sida twavuzeho hano ntabwo wamenya umuntu uyirwaye, ahantu hose ugiye ugomba kwitwararika. Hanze aha abakobwa benshi bashyira imbere amafaranga cyane. Ntuzigere wemera amafaranga yose uhawe n'umuntu utazi cyangwa uyaguhaye kugira ngo muryamane. Hari uburyo bwinshi bubyara amafaranga bitanyuze muri izo nzira. Uyu muhanzikazi yishimiwe cyane binyuze mu ndirimbo zitandukanye yaririmbye zirimo Dumi yewe Soja n'izindi. Ibindi bitaramo bya Isango na Muzika Award Tour byateguwe na Isango Star ku bufatanye n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC binyujijwe mu bukangurambaga bwo kurwanya sida. Nyuma ya Maranyunda Girls School yigamo abakobwa gusa bagera kuri 157, ibi bitaramo bizakomereza mu karere ka Huye mu ishami rya Kaminuza y'u Rwanda tariki ya mbere Ukuboza 2023 ku munsi mpuzamahanga wo kurwanya sida. Tukomeze tubashimire kuri ayo makuru twari tubafitiye hano kuri La Gracia Africa. Tubabwira ko mwari kumwe na Zero Seti. Bibutsa gukora subscribe niba mutarayikora kandi mukadukurikira ku mbuga zacu nkoranyambaga zigiye zitandukanye kuri Facebook, kuri X ndetse no kuri IG, aho mwandika ijambo La Gracia Africa ubundi mukadufollowinga kandi mugakura like kugira ngo muzajye mubona amakuru agiye atandukanye abacicikana hirya no hino mu gihugu ndetse no hanze yacyo. Twiyemeje kuba updatinga muri byose twabigize intego kandi tubigira n'ingeso. Mukomeze kugira ibihe byiza. Ciao ciao.